muvandimwe okay witwa nde witwa mushimana Jean Claude yego Jean Claude tuguha ikaze Jean Claude usengera he ngiye nsengera mu Pentecote wa Pentecote Pentecote ni benshi Pentecote ya ADP cyangwa ya Restoration Church cyangwa Assembly ADP ADP yes ikibazo cyawe cyinjye Jean kubabaza kuki mudashimbura mu isanduka cyinjye Jean Claude Yeah. I'm going to go to the house. Pepele gurutse bakunda yee. Sawa. Yohana 10 na mota soma. Yohana igitekeo cha 18 na 35. Biblia nayemera. Biblia yeremera. Sawa. Yeye kwetu tumwire te. Yesu. Yesu ararira. Ararira. Yesu ararira. Yego. Abayuda baravuga bati. Tulia kidogo. Yesu yakoziki. Mufuga kwa Yesu ni iki ni? Imani. Yesu ni? Imani. Imani ilalina. Kuwera gahini. Imani kaila kuwera gahini. Imani ilini. Ili kutinya gumu. Na shera lini. Na pepe. Sama niko. Yesu kutumiriti. Yeko. Yesu alalina. Alalina. Aba yuda wanafuga bati. Aba yuda wanafuga bati. Toreye. Toreye. Nimura ya murgia mukundaga. Ala mukia na mukundaga na zero chane. Endelea. Ariko bana mama baravuga bati bama muri bayuta bakavuga bati uyu kwa umuri munyi yego naba yabashije kubuza noye ntate yego Yesu yaragusuza umutima yego yegera igituro yego cyari bisenga gikizweho urutare kumunwa yego Yesu Yesu arababwira ati arababwira ati ni mukuru w'igitare ni mukuru w'igitare Marita mushiki wapfuye Marita mushiki wa Lazaro Marita mushiki wapfuye yego aramubwira ati aramubwira ati databuja databuja Yesu none aranuka kuko amaze iminsi ine aranuka yamaze iminsi ine afuye afuye Yesu aramubwira ati Yesu aramubwira ati sinakubwiye ni yego ni wizera ubwiza bw'Imana yego ni wizera uri bona ubwiza bw'Imana yego nuko nuko bakura w'igitare bakura igitare Yesu aravuga ati Yesu aravuga ati ndagushima data ukurikira kurikira Yesu agiye kuzura Lazaro ntabwo yaba atitiye kwa ndagushima tekereza niba bari iyi misi bazanye umurambo kwa pasteri yego ashaka kuyizura yashakora ibitangaza namba we Bwana katika jina la Yesu. Toka Satani. Alaya! Toka Satani. Yesu yavuziki. Data. Hey. Ndagushimye. Ndagushimye mu cyarabu. Alhamdulillah. Niko bivuga. Takiri. Allahu akbar. Iyo yote inaonesha Yesu alikuwa Muislamu. Ndio byose bigaragaza ko yari Muislamu. Yaka tumwite. Yego. Data ndagushimye. Ndagushimye. Kuko unyumvise. Kuko unyumvise. Ubwo nyine narinzi yuko. Yego. Unyumviteka. Unyumviteka. Yesu ati. Yesu ati. Ariko mbivugiye kuko abantu bangose. Yego. Ngo bizere yuko. Yego. Ari wowe wantumye. Azinga we mumienda Takibi
cyane mu sanduku rekarangize rekarangiza azinga zinge mu myenda yego amaguru n'amaboko yego amaguru n'amaboko yego n'igitambaro yego gifutse mu maso he acha suko abayisilamu tushinga abantu babonye abayisilamu bajya guhamba bakabona umurambo w'abayisilamu babona umeze mura murambo wa mushiki wa Lazaro jana nuko ari bavuze sanduku ari naso bavuze iki bavuzimye aha nuko abayisilamu dushingura twebwe none se igihe cya Yesu baravuze imbaho kugiye cyaso nambaho zabagaho papa wa Yesu yamubaje yarumubaje wao barababaje barababaje imbaho ni nyinshi Christian cyane ako nahantu nahamwe yagaraga muri Bibiliya yuko bigize gushingura umuntu bamushingura gusanga nibibaho nakoze ninumva acha tumalizie mate ibyate ukozwe ninumwe kenda ikenda mirongo itatu na gatandatu iyo ariko iratubwira mu byakozwe ninumwe igice cyaho cya cyenda umurongo waho wa mirongo itatu na gatandatu iyo ariko iratubwira iti akanyongeza kandi abagore kagesera iyo bagiye kuhaha aragura inyanya yego baramuha akavuga munyongeze Kanonje ngongere Kadesere Soma Ere katuriti Yego kandi yopa kandi yopa harungore yarungore wonigisha Yego witoga tabita Yego bisobanuro ngo duruka Dogas umugore umugore yagiraga imirimo myiza myinshi Yego nubuntu bwinshi Yego muri iyo minsi Yego aragwara aragwara arapfa arapfa muhagira biki bamaze kumuhagira bamaze kumukora iki bamushira mu cyumba cyo hejuru bamushize mu cyumba cyo hejuru ari bavuze bamushire mu sanduku oya none se ashakuba kika ko ari cyumba cyo kuryamamo mwanemu cyumba cyo mumva mwanemu mumva habamo icyumba twembe tushira mu mwana kandi mbere kwe ntibane bajya gushingura bamaze kose umurambo nibande Nabura umva. Isiraho. Rapsamba. Takibiri. Isiraho. None umwana ukurikizeye. Ukurikizeye kitabo si Bibiliya. Bibiliya. Nuko ba Bibiliya ni yabande. Isiraho. Takibiri. None umwana mu. Yego. Kwerekana imirambo yabo. Yego. Kugira ngo batinyisha abantu batazaba abayisilamu. Yego. Baravuga batabasilamu. Yego. Yakamubaga yego nuguharabika tumbuwazi mwagasanga afite mukondo out ukamuliza kwa nini unatembea tumbuwazi iyo wajite kuki ese ugenda inda yawe iri hanze munyarwanda kazi kaga hano ni kuri WhatsApp bwana ni kuri WhatsApp di bazayitapura bazagutapura kazi kawe amabere yose hanze agatuza kose kari hanze hano ni kuri Facebook mwene kuri Facebook bazayifekura kazi kawe walai akagenda kamini kageza ugasanga kamini kari hano alipasura alipasura akapasura ukasanga Afrika yefo ili kugaragara hari igihe haza abantu bigisha ari mu pasteli kazi mpasteli kazi muri ikoma ikoma alikuwa mama ejeni hariyo mama ejeni yero pasteli kazi yambaraga kamini yajaga yambara alikuwa kamini yajaga yambara ijipo ye kamini hano hano gutya anapasura hari kapasura na anapasura nano hano hari kapasura kandi akasema akajagara ko yari tari hejuru abigishwa bandi bari kwisho bari hasa ba Kristo hapo banaita altar kuri altari hejuru ari hejuru ari hejuru y'abantu abagabo n'abagore bari ari bari hasa kubigisha akarefika boneka afrika ev abari heza haleluya amina amina wabai sa uko ndo gusenga koko sivyo abagabo amina amina Nyuma ngamwe nutitege kwa rigira riti rero. Yego. Ugutege kwa kwa kabiri itejo cha 22 mutwe amagambo atuye riti. Yego. Andi mategeko y'Imana. Aha. Umurongo wa gatanu.
Yego. Umugore. Umugore. Cyangwa umukobwa. Yego. Umukobwa. Ntakambara imyambaro y'abagabo. Ntakambara imyambaro y'abagabo. Sasa. N'abagabo. N'abagabo. Ntibakambara imyambaro y'abagore. I'm going to go to the house. Whatever Mugabo by Suti, you are young by you. Ninde wa mbere wabimurira abandi arataka kuba mu Islam wamaze kubona ko idini y'Islam ari ukuri.